Ndabakunda, ndabakunda mwese. Yego mama. Ndabakunda, ndabakunda cyane. Natwe turagukunda. Uzi ukuntu muri abakobwa beza, ariko muri abakobwa beza. Ego. Muri beza cyane rwose, nababyaye muraba muri babiri. Niyo mpamvu rero gutya mba mbicaje kugira ngo tujye inama, sibyo? Babwire uko mushobora kwitwara, ariko ntimuzankoze isoni. Cyane cyane ubu ngubu ndimo ndabwira Dudu, uyu nguyu ugiye kujya i Kigali. Dudu, i Kigali njya mwumva ngo ni amahanga. Kigali uzitwararike, sibyo? Njya mwumva ngo hari ubusoresore. Bro, uramutse neza. Ya, naramutse neza, nta kibazo kabisa. Nuko ndeba bari kunyandikira bambwira ngo imari ngo ziri mu nzira, niyo mpamvu mubana nari nahuze cyane. Ko mutanywa icyayi se? Twaragutegereje, ni karibu ku meza. Okay, merci. Ya, bon appétit, nta kibazo. Mwe munywa, nta kibazo. Katwinywera, ubwo wowe wasanga. Nta kibazo rwose. Ya. Ya, mumeze mutese? Tumeze neza, twaramutse. Nta kibazo. Okay. Ariko ninde muntu se watetse inshyushyu ya mu gitondo uyu munsi? Ah? Njye wayitetse. Kumajije kumenya guteka inshyushyu wa uzi kuyiteka ikazana n'igikoko hejuru. Ntabwo murabimenyera. None se mu rugo biragenda, nta kibazo muhafitemo? Ibyo kibazo birahari. Nawe muceri uracyahari? Buriya rero bashiki banjye, urumva mugomba kubaho mukitonda, sibyo? Mukitwararika neza, ntihazagire uzaba icyomanzi. Buriya reka mbabwire, mama wanyu ajya gupfa yansigiye inshingano nyinshi cyane. Yambwiye yuko mutagomba kubaho nabi. Nko mu mujyi tukaba twagushukashuka mwana wanjye, tukagutera injisi we. Oya. Mwana we, ntuzankoze isoni rwose, sibyo? Ntuzankoze isoni mwana wanjye. Mama, ntabwo. Ariko gusa ukuntu uri igikobwa cyiza, Ntuzankoze isoni Mwana, mwana ntabwo wanjye. nzagukoza isoni n'uwo. Ntuzankoze isoni. Imana izakujya imbere n'inyuma mwana wanjye, ngufatiye iry'iburyo. Kandi ngomba kubiharanira nkabigeraho paka mushatse abagabo mukaba abagore, sibyo? Muhumure rwose, ntabwo muzabura inshyushyu ya mu gitondo, ntabwo muzabura umuceri, ibintu byose muzabibona kuko ndahari kandi ni njyewe uzabakorera, si kweli? Rero namwe muzamfashe, ntimuzanenguhe, sibyo? Bwa busoresore njya mbona ntabwo nshaka hano, kuko zabarangaza. Muracyari batoya, mukeneye gukura, sibyo? Kuri nazo. Hmm? Kuri ntabwo bijya bihuza hano, ntabwo twabisora. Eh? Ko muvuga gakeya nkaho bajya baza ariko? Oya. Eh. Ntabwo bijya baza. Ntabwo bajya baza hano. Uwo nzakubitanira nawe muri iyi nzu ntazayisohokamo. Ubwo rero uzihangane, witware neza, sibyo? Yego. Udufaranga uzajya ukorera, uzajya ureba ukuntu wanyoherereza mwana wa. Mwana, ntugire ikibazo. Utwo dufaranga nzajya mbona, nzajya nyine mboherereza dukeya mwifashishe. Ni ukuri. Nanjye utundi dukemuza utubazo duke na duke. Ahubwo mama, nzakugurira n'ihene. Yego sha, mbona agatungo koko mwana wa. Nanjye nora nk'abandi. Nanayisohokamo azagenda agendanye n'umwe muri mwebwe. Turi kumvikana, eh? Turabyumva. Ahubwo se, Eh? si mu rugo tumeze neza, aho tutatubwiye ku kazi ubona bigenda neza, nta kibazo? Ya, ku kazi nta kibazo, n'imari zirimo ziraza. Mfite n'abakiriya barimo baraturuka za Gisenyi n'iyo mu Mutara, bari kuza gutwara imari iwanjye hano mu mujyi. Ya, niyo mpamvu rero ubona buri gihe ubona mba ndi kuvugana nabo ku matelefone kugira ngo mbashe gukominikana nabo baze batwara imari. Niyo mpamvu ndimo ndanongera abakozi kugira ngo nibura akazi kanjye karusheho kugenda neza. Ya, ni nayo mpamvu nshaka ko murumuna wanjye yaza hano akamfasha gucuruza, kubera ko biramvuna cyane. Ukurikije imbaraga n'akaza, sinjya mbona n'umwanya wo kuruhuka. Uretse nko muri weekend gusa, sibyo? Azaza rero tuzabana hano nta kibazo, kandi namwe ndikumva nta kibazo muzagira. Ni byiza ntabyo. Sibyo? Ni umuvandimwe, nta kibazo, sibyo? Basabye kuzitonda gusa. Nize uzi nzakugura agakanzu. Nzakugurira Keza agakanzu. ka kandi bya bindi by'ikigali. Nzakakuzanira, tujye tureba muri televiziyo hariya hirya kwa ba baturanyi, hirya ka gakanzu kaba gasa umweru, nzakakugurira nawe meze. Ariko nicyo mbakundira rero, nicyo mbakundira, mwana wanjye Amizero, nawe ujya umenya urugo. Mama, bindekere. Mwana wa nsange wahishije. Mama, Sibyo? bindekere. Kuko nanjye mba nananiwe rwose. Ese simba Kandi nta bandi mvunikira uretse mwebwe. Ni ukuri. Sibyo? Mba mbibona, mama. Muzihangane rwose, mujye Ma, mumfasha. Tuzagerageza kandi Imana izadufasha, ariko njyewe uzamfatira iry'iburyo. Umva, humura, ndarifashe, ndarifashe, humura. Salamu basore, akazi karagenda. Aba nibo mwaraye muzanyira ijoro? Hmm? Hmm? Mama iwe, mama iwe. Yesu we. Mereza icyuma hano. Ubu rero mwana wanjye uragiye. Mama, ndagiye iyo za Kigali. Iyo njya numva za Kigali, mwana wa, nta nubwo amazi rwose. Nyine mama, ngiye gushaka ubuzima, none se mbigenze ubizi se ko turi abinaha? Ariko uzezirikane inama nakugiriye, mwana wawe, uzazishyire mu bikorwa rwose. Ako mu maboko ko mvuye ikinihira, ngiye ngira iyo ngiyo za Kigali koko mama. Mwana wa, ntuzankoze isoni. Ako mama. Icyo ni amafaranga. Mbere nzakuzanira. Ndabizi mwana wanjye, ndabizi rwose. Ako se wowe uri he? Ndabizi. Yesu. Basore, imibiri yabo iruzuye? Ibice byabo byose ni bizima. Byose biruzuye. Umva mbabwire, ntabwo gishaka muri aka kazi, turi kumvikana? Kuko binabaye ngombwa mwese mwaba bapfa, turi kumvikana? Tugomba gukora akazi neza rwose. Hari umukire ugiye kuza hano, agiye kutuzanira amafaranga, turi kumvikana? Abakobwa rero ndashaka ko mubitaho neza. Tugomba Sikweri? kwitaho tukabona amafaranga, kuko tutabonye amafaranga ntabwo dushobora. Gabanya umunwa rero. Si ubundi we ko ataza ageze hera? Ese bose Ya. umukiriya uramwizeye ku buryo atazaguteza abazungu? Uwo mukire ndamwizeye, afite gahunda twakoranye igihe kirekire. Sikweri, ni ukuvuga ngo rero akazi kanjye iyo bibaye ngombwa n'amaraso arameneka, eh? Nakwicika uwo boss. Kubera aka kazi leta iba ihiga hasi hejuru. Ndabona na boss ahageze. Basore, mumeze mute se? Boss, dore imizigo ni iyi ngiyi uyu munsi twabonye nimugoroba. Watoramo wumva ushimye kabisa ugatwara iboro. Oya, mutubabarire. Mutabarire we. Oya. Ay, mutubabarire. Sikuza boss. We mera neza nuko bakurebe, mera neza we ukuntu abareba. Unapfa gutwara akantu urabona ariko gakanyakanya. Mbona noneho uno munsi Wagira ngo noneho babitoraguye wagira ngo byakoraga mu rugo. Noneho si noneho ndi kumva bitanakandika, sinzi uko bimeze. Utanu uzanzanira utuzigo twa fake fake nk'utu ngutu. Ya boss, urabizi nzakuzanira abantu basobanutse, nzakuzanira abantu basobanutse. Wagira ngo byakoraga mu, wagira ngo byari ibikozi byo mu rugo, ariko ntacyo boss, ubutaha nzakosora. So amafaranga rero ni yayandi boss, ntabwo yahindutse. Yahindutse? Ya. Ako nayo nawe. Ubutaha ntuzongere kunzanira utuzigo twa fake fake nk'utu. Oya, ubutaha nzakukosora, nzakuzanira abantu bazima, nta kibazo. Ndakeka ndi bukwishyure nkoresheje bwa buryo busanzwe. Koresha bwa buryo kugira ngo leta itazatuvumbura akazi kacu. Reka leta ibiduhiga hasi hejuru. Byanga. Ya, ndabona yangezeho. Biri nawe Yuri, muterure uyu mukobwa mumugereze hariya ku modoka vuba. Ntabwo uyu munsi ufite akazi kenshi cyane. Genda we gasiha. We ni ugucunga uyu mukobwa neza, siko bimeze, paka igihe bariya bari bugarukire. Ushobora kuncika ndebye. Amagambo makeya kandi by'ukuri ujye ubasereye, turi kumvikana. Musigare mu kazi kanyu, we nkurikira tugende.